Mama Habiba, muzaniye inkuru noneho. Ese ko numva wayagaye, noneho wabaye? Ayayayayayaya, sha, noneho ntabwo bazongera kuyaharyana. Yageze. Buriya rero nk'uko twabivugaga, urabizi ngewe ibintu byanjye byose ni ku murongo. Na ya gahunda bambwiye ngo ushakira y'umuzigo isambu ndayifite, igeze n'ingi duhagaze imbere ubu ngubu. Dore ngaha ukuntu hano hose hangana, ugafata na hariya hirya kuri iriya myumbati, so wabona ugakata n'iriya nzu uri kubona. Buriya nayo irimo. Noneho tukata hano hirya, ukikubita kwa ziriya nanasi, buriya n'iriya nzu yindi nayo, iriya nzu uri kureba. Buriya iriya nzu nayo irimo. Hano hose ni ku muzigo. Buriya oya, ibintu byanjye byose biba biri ku murongo, uba ubizi se? Aha hantu rero ndabona ari sawa. None se buriya bakubwiye ko ari angahe? Ah, nyirawo twari twaganira ariko mbwira ngo mushakire umukiriya, numvaga ari gushaka ngo miliyoni 60. Ah, mama yake na mama. 60? Niyo numvaga ari kuvuga ngo ari kwifuza, ariko ubwo ngubwo nyine mwakumvikana nk'abantu bakuru mukayariko nawe ngo ari umuzigo. Wagira ngo ni ikibuga cy'indege wana. Ah, ni hanini naho, ariko Ni buriya hanini. umuntu mwacira akaguha ukamuha nka za 40 wenda. Aho ngaho umuntu yapfa kujyamo tu, ariko hari ya sambu yindi uherutse kundangira. Sha, yarampenze, ariko ewana mu bigaragara ntabwo amafaranga nayataye. Kuko nararebye n'ibikorwa amaze gushyiramo uko bimeze. Sha, mbona ntazahomba tu, ahubwo uba ushakira n'isoko rya kariya kamari. Hari uwo nabwiye ngo azagire ajye abinkorera, ariko mbona ari kugenda gake cyane. Ahubwo wowe nabonye ushoboye. Nta ibintu byanjye byose ni ku murongo. Vuba vuba Ni kabisa. vuba vuba. Wowe gusa upfa kumbwira gusa. Ari ahantu naho ntuzavuge ngo amafaranga warayataye. Uzi ko ari ahantu niba waramuhaye miliyoni 5, mu minsi iri imbere nituhashyira ku isoko bazaguha nka 12. Ariko hari akandi kantu mabonye, iri shyamba. Iri shyamba naryo ushakire nyiraryo. Biteye mwa. Iwe uriya madamu Sipiriya? Uraho. Uraho? Yewe. Amakuru yawe se? Yewe, amakuru ni meza, ndaho ndakomeye. Mperuka ejo bundi bakunigaguye, uzi ko none nsanga n'ubuvuzi rwahageze. Yewe, warekeye se kari kuko gusaza atari akantu. Nyine uriya mugore ni igishegabo, ni kuriya tuzamutunga. None wabigenza ute? Ubu se uriya mugore koko yakuzizaga iki? Yewe, biriya ni ibintu nyine biba byabaye by'akanya gatoya, ariko ubu ngubu twarinze twarongeye twabaye inshuti, byarashize. Sha, yari yakunize seka ndebe mu izosi ko harimo za nzara. Yewe, rekerayo wa mwana we. Ni Ubu se akanya bimeze nyine. Bimeze gute we nawe? Iwe nawe? Njyewe twarinze nyine, byararangiye. Wiyunga na kiriya gishegabo? Njyewe nawe nakwiyunga na kiriya gishegabo n'izina. Ni ukuri kw'Imana nyine, nta kundi wabigira. Yewe nyine, kambe ngiye nanjye gushakira Sipiriyana ka Sha, nanjye nyine kambe Ne, ngiye. sawa. Iri shyamba uze kunshakira nyiraryo, kuko naryo ndabona ibi biti umuntu yabibyazamo umusaruro mu minsi iri imbere. Ewana kabisa. Ah, nyiri ishyamba we ntumugireho ikibazo, turaturanye, atuye hepfo yo kwanjye. Oya, nawe ntukajya umbeshya ibintu byose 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 ni Oh, wisanga. Ntabwo ngenda nkubeshya. Dore uyu mugabo nyiri iri shyamba ni umusaza bita Sipiriyani. Ah, Uriya duturanye. Sawa. Nzamutere. Niwo uno musaza turaturanye wewe Sipiriyani rwose, na nyiri isambu aho, nyiri isambu ya muze nkwereke iyi ngiyi turi duhagazeho. Diregiteri se umuzi? Abantu b'inaha ntabwo mbazi rwose, ntaba nkubeshya. Diregiteri niwe nyiri iyi sambu, ngari gushakamo miliyoni 60, ariko nyine muzabikora nk'abantu muri kunegosiye nk'abantu bakuru. We nuzaba umfite uzavuge ngo uzahura n'ikibazo cyo kubura amasambu. Wowe jya undebera imari zose zishoboka ahantu, kandi nawe ujya undebera ahantu heza, sibyo? Ahantu usa n'ahari cyatwaye. Hashowe zirahari, wowe uzankiriraho nukuri nubyitwaramo neza ibintu bizagenda neza. Ah, ngewe tuzakorana nanga abantu bose baranzi rwose, kuko ikintu cyitwa imari banzibitseho. Ya. Mama Habiba, Uzaniye inkuru noneho. Ese ko numva wayagaye noneho wabaye? Ayayayayayaya, sha noneho ntabwo bazongera kuyaharyana. Byagenze bigeze? Aba we, umva, navumbuye noneho ahantu usha amafaranga bari kuyakura buriya. Yego. Umva ngo buriya umuziki urimo ikintu bita amafaranga, ngiye guhinduka umuhanzi guhera ubu. Ariko urasaze, ntabwo ari gusa. Ayiwe, ahubwo uze kwitonda, ayiwe, urwego rwawe rwitondere. Ariko noneho Amayide ndamenya mpera he noneho nandikara. Ubwo se ngo birimo amafaranga angahe? Amafaranga menshi atagira ingano. Uzi ko nibazaga impamvu turiya duhungu tuba tureba muri iriya televiziyo, nibazaga impamvu burya baba bafite amafaranga. Yego. Yewe gawe. Nanjye tuzajyana, ntabwo uzansiga. Eh? Tuzajyana, nanjye ntabwo uzansiga. Tuzageze ko tuzabikorera hano. Ntaribi, ubwo tuzabikora hano mu rugo noneho nta kibazo. Twabyina twambaye ubusa ni iwacu. Ngaho mva, kubera wamenyereye kubwambara nese ibyo ubusubizanye mu None se iyo umuntu ari mu rugo akora icyo ashaka? Agashaka ukabura, ye nanga kumvangira. Akoma. Nanga kumvangira buriya, yewe ubu ntobye mu bwonko genda kuzana igitekerezo. Ubwo si ibyo ngibyo byari bihuriye no kwambara ubusa? Mba mbivuze kubera ko uba wayagaye. Kavuga iridahiye ntayagaye. Umva ahubwo, dore ibintu bizima. Ngiye gutangira kwandika hera ku ndirimbo ivuga ngo ikira Serwenda we, amaye nkawe. Noneho ayo ni amahamba, ubundi ni irihe? Amaye nka data, none se babwo iryo jwi byo ni ibiki? Icyo kijwi cyawe urumva cyajya mu ruza ngo kigiye kuririmba? Mama Habimana yagiye kuvoma, mama Habimana yagiye kuvoma, ahura n'agasore kamwitenga. Ubwo se iyo ni indirimbo ugiye kujya uririmba? Eh? Ubwo iyo niyo iyo nta ntiwayikumbura, reka. Ariko Reka, reka, reka. uretse wumva imirongo, noneho yatangiye kuza. Wapi. Uretse wumva imirongo. Mama Habimana yagiye kuvoma, ahura n'agasore kakatwerera. Uwo mama Habimana ntakwikoza igitenge, uwo mama Habimana niyakwikoza n'isuka. Ahubwo mbwira, iryo ni iri hejuru kora hano. Uzi ko umugabo wanjye yasaze, noneho byarangiye. Uzi ko bino bintu bya push nawe nzi ko nabikora. Wese ugiye kuwusirimuka se ugiye kuba umuhanzi? Natangiye kubyiga rero. Twere gutinda mu makoni, tugende nkwereke nyiri isambu rero, tumurebe deregiteri, wasanga yanavuye ku ishuri rero, tumurebe muhite muvugana. Aho ndabizi n'amafaranga ubu uyafite, yagiye wahita unamwishyura ako kanya, nanjye nkaba niboneyemo agafanta. Ntaribi, umuntu yacaho akareba. Be Cedric, Cedric we, enda hano sha Cedric. Yego. Enda hano, nta rusoni nuko witaba yego yego se ni ibiki? Rero rwose ntabwo numvaga papa. Jya witaba karame, nta soni, ku ishuri ntabwo babibigisha? Arabitwigisha cyane. Ngaho rero dore nyaruka usimbuke ku muhanda ku gasantere, urebe hahandi kwa Mukunda, abantu njya nkunda kugura kabo, undebere nyoko iyari ko yatihezeho inyota, nkambona igiye kunyiyikira. Kanjye rero ndeba kura. Ihute, ndagusomye, dore ko inda yawe ari umunsi, kandi utebuke. Ubu koko nzanywa umushari wamvuye ku nzoka, ukore nawe, mana yanjye, inyota insinda. Oh. Igihe wagendeye barinze kuza kugutarura nta rusoni. Warekeye ko umusharinene nta nawubuze. Kandi sinzagwa zongeye kuburara. Uzi ahantu ndukuye? Naho icupa ni 35 kandi ni kure nagenze narushye. Yewe ubu ndagowe noneho kambaye. Ubu urwagwa ruguza amafaranga 350 rwaguraga 2.5. Yewe nanagutinjije, reka ndebe akaritiro mushyirire. None wongera rero gusarura ibitoki byanjye by'inkamba ukajya ubigurisha amafaranga uko wiboneye wumva urwagwa rwahenze. Tuzaba babiri tuzabyenga ari iminyaga. Nyine nanjye nabibonye urwagwa rwahenze. Yenda unzanire nimirire n'ubuze ko nazaruvaho.